Bene data bakundwa, bene data bakundwa, nongeye kubaramutsa mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ndagira ngo dukomeze isomo ryacu ryerekeranye n'urukundo ruzira uburyarya. Ubu tukaba tugeze mu gice cya karindwi. Muri iki gice cya karindwi rero, ndagira ngo ngaragaze uburyo umwanzi ari nawe uzana ubwo buryarya nyine mu bana b'Imana cyangwa se mu bizera. Hari uburyo akoresha butamenyekana, kuko umwanzi nyine urumva ni umunyabwenge, ariko ubwenge mvuga aha ngaha ni bwa bwenge nyine bw'uburiganya, niba nabwita ubucakura. Ni umuriganya ku buryo kugira ngo aguteshe umurongo cyangwa se kugira ngo akuyobye inzira yo gukiranuka, kuko hari icyo Imana yakoze kandi rwose icyo ngicyo yakoze kiruzuye. Imana yakemuye ikibazo igihereye mu mizi, kuko igitambo cya Yesu Kristo ngo cyari kimwe cy'ibyaha kandi cy'iteka. Ni ukuvuga ngo Imana yatanze igisubizo cy'icyaha, bivuga ngo Imana yakuyeho urubanza rw'icyaha cya kamere rwari ku muntu, kubera ko abantu bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Ni ukuvuga ngo ingaruka z'icyaha zagombaga kugera kuri buri muntu wese ukomoka kuri Adamu wese. Yagombaga gupfa azize icyaha, kandi yagikora cyangwa atagikora rwose yari umunyabyaha cyangwa se yariho urubanza rw'icyaha. Imana rero ikura urubanza rw'icyaha ku bantu, irushyira kuri Yesu Kristo. Yesu Kristo yemera kwishyura uwo mwenda w'icyaha, kandi nta bundi buryo yari kuwishyura uretse kwitambira abanyabyaha cyangwa gupfa mu cyimbo cy'abanyabyaha. Uko niko Imana yaciriye ibyaha bya kamere w'iteka. Noneho umuntu wese, cyangwa se mvuge ko uzakora icyaha wese azazira icyaha cye, ariko atazazira icyaha cy'undi, cyangwa se icyaha abarwaho gutyo gusa. Uko niko Imana yakemuye icyo kibazo. Noneho kubera ko abantu bamaze kwishyurirwa uwo mwenda w'icyaha, umwanzi rero agakoresha iyo turufu nawe aza yumvisha abantu nyine yuko ibintu byarangiye, ikibazo cyarakemutse rwose, abantu batuze, bagira amahoro, yewe akabaha n'ibyanditswe nko muri Yesaya 40. Yesaya 40 ati bubwire abantu ibanga ibibahumuriza umutima. Niba hari umuntu uzi guhumuriza umutima ni umwanzi. Kandi amagambo y'umwanzi iteka aba aryoshye ukuntu. None umugira ngo indyarya ivuga nabi? Reka da! Indyarya ivuga neza, amagambo meza, yoroheje, yicishije bugufi. Nyamara ikiri kuvugirwa ku munwa si cyo kiri mu mutima. Icyo ni cyo kiranga indyarya. Icya mbere, indyarya ivuga neza we. Umwanzi rero yamenye neza icyo Imana yadukoreye. Noneho ihisha umuntu igisabwa noneho kugira ngo wa murimo w'Imana usohore mu muntu, kuko hari icyo Imana yakoreye abantu muri rusange. Ubishaka utabishaka, ubimenya utabimenya, hari umwenda w'icyaha Imana yishyuye rwose. Urwo rubanza rwakuvuyeho, utabizi, wabimenya utabimenya, mbese urwo ngurwo rwakuvuyeho. Ariko noneho urwo rubanza rumaze kukuvaho, hasigara urubanza rwo kugira ruti wowe wagombaga kubeshwaho. Ndavuga ubwo ngubwo abantu bamaze kumenya amategeko. Noneho ndavuga abantu bize ibyerekeranye n'amategeko, bazi ko amategeko abasha kubeshaho umuntu cyangwa se akica umuntu. Mbese mu mategeko ni ukuyasohoza ukabaho, utayasohoza ugapfa. Mu mategeko nta bintu byo kuvuga ngo ni ukugenekereza.
mu mategeko ni ukuyasohoza yose, ukabaho wayasita, naho wasitara kuri rimwe ngo ukaba uyishe yose. Ayo ni amategeko. Kumenya amategeko rero byatumye abantu, ndavuga abantu bafite umutima, kumenya amategeko byatumye abantu bafite umutima bivaho, bitakariza icyizere. Noneho barihana, baratakamba, batakambira Imana, biyambaza ubuntu bw'Imana. Mbese umuntu wamenye amategeko neza ni umuntu wihannye, mu yandi magambo ni umuntu wahindukiye, noneho akava mu nzira ze, akareka ibyo yibwiraga, noneho akizera cyangwa se akiringira, agashaka uburyo yabeshwaho n'ubuntu bw'Imana gusa, akizera Imana, noneho agakizwa. Uwo ni umuntu wamenye neza amategeko. Noneho umuntu utaramenye amategeko rero we, kandi ari umunyabyaha, yewe ari n'umunyedini, umuntu utarayamenye ngo amenye n'umugambi w'Imana mu kuzana ayo mategeko, uwo nguwo ni umwanzi ariganya, noneho akamwumvisha yuko Imana yakemuye ikibazo. Imana yakemuye ikibazo cy'icyaha ku buryo ubu ngubu rwose nta muntu n'umwe uzarimbuka, kubera ko Imana yamaze kwishyura umwenda w'icyaha. Urumva, akakwereka iby'Imana yakoze, ariko akaguhisha icyo Imana yabikoreye, kuko niba Imana yarishyuye umwenda w'icyaha cyabarwaga ku muntu, yagikora atagikora, Imana ikaba yarishyuriye umuntu uwo mwenda, ntabwo kwari ukugira ngo umuntu noneho yibereho uko ashatse, ahubwo ngo yabikoreye kugira ngo aduhindure abe. Mbese yaratuguze. Mu yindi mvugo ya Bibiliya, yaraducunguye, aducungurira kugira ngo tubabe. Abariho bose be kongera kubaho ku bwabo, ahubwo babeho ku bwo wabapfiriye akanabazukira. Ni ukuvuga ngo umukiranutsi w'Imana noneho ni wa wundi uzabeshwaho no kwizera Yesu Kristo. Ntabwo ari ukora ibyiza, si uwubahiriza amategeko, ni uwumvira umwuka, ni uwemera kuyoboka inzira yeretswe, ni umuntu wemera gusohorezwamo umugambi w'Imana. Icyo kintu rero gihishwe kuri benshi, ku buryo umwanzi asa n'uwahumye ijisho rimwe akaryereka umurimo w'Imana, icyo Imana yakoze. Icyo Imana yakoze, akaba yanarikanura cyane iryo rimwe, rikabona icyo Imana yakoze ku musaraba, ukuntu yishyuye umwenda w'ibyaha n'iki, ndetse n'ukuntu ngo abantu bose bapfanye na Yesu, noneho bazukana nawe, bazamuranwa nawe, bicaranwa nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka. Ibyo byanditswe byose bigaragaza icyo Imana yakoze, iri jisho rimwe rikabibona kabisa. Ariko iri rindi noneho akarihuma ku buryo umuntu atamenya cyangwa se adashaka no kubona icyo ijambo ry'Imana rimusaba. None se ko waguriwe kugira ngo ube uwundi, urongera kubaho ku bwawe gute? Urongera kugendera mu byo wibwira gute? Kandi warihannye, wararetse inzira zawe ukareka ibyo wibwira. Niba koko warihannye, ikibazo ni uko hari abantu binjira mu bintu gusa bashingiye ku nyuguti cyangwa se ku byanditswe, ariko mu by'ukuri batarigeze bumva neza ubutumwa bwiza ngo bagere aho bihana nyabyo, bizere by'ukuri, noneho bakizwe. Uyu munsi ndagira ngo mvuge ku byerekeranye n'ikintu gisa neza, kivugitse neza, kandi rwose umwanzi ashobora gukoresha kugira ngo arangaze abana b'Imana, noneho bibwire yuko bageze iyo bajya. Urumva uburyo umwanzi ari we se w'indyarya
akaba n'umuriganya, uzi ko abasha gukoresha icyanditswe cyiza, icyanditswe kiryoshye, icyanditswe cy'ukuri, ariko we akagikoresha mu buryo bwe kugira ngo abone uburyo abuza abana b'Imana wa mudendezo nyine wo mu buryo bw'umwuka, wa mudendezo w'abana. Ndasoma mu rwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya mbere duhereye ku murongo wa 10. Angaha haragira ati, abahanuzi bahanuye iby'ako gakiza barondora n'iby'ubuntu mwari mugiye kuzahabwa babishimikiriye, barondora igihe icyo ari cyo n'ibimenyetso byacyo byerekanwaga n'umwuka wa Kristo wari muri bo, agahamya imibabaro ya Kristo itari yaba n'ubwiza bw'uburyo bwinshi bwari bugiye kuyiheruka. Ngo kandi bahishurirwa yuko batabyerekewe, ahubwo ko ari mwe babyerekewe. Ibyo none mumaze kubibwirwa n'abababwirije ubutumwa bwiza. Ngo ibyo ngo nongeye nsubiremo umurongo wa 12. Ngo kandi bahishurirwa yuko batabyerekewe, ahubwo ko ari mwe babyerekewe. Ibyo none mumaze kubibwirwa n'abababwirije ubutumwa bwiza, babwirijwe n'umwuka wera woherejwe uva mu ijuru, kandi ibyo abamarayika babigirira amatsiko bashaka kubirunguruka. Reka mbe ngarukiye aho ngaho, ariko kandi ndaza gukomeza kugira ngo byumvikane neza icyo umwanditsi yashakaga kuvuga. Ariko umwanzi we iyo ashaka kuyobya umuntu, iyo ashaka kuriganya umwana w'Imana w'igitambambuga utaramenya ukuri cyangwa se utarasohora mu kuri, hari ukuntu umwanzi akugarukiriza aho ngaho, noneho akakwimurira mu Befeso, mu rwandiko ku Befeso hakwereka uburyo twazamukanye nawe tukicaranwa nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka. Niba Yesu Kristo yarasubiye mu bwiza bwe, ubwo natwe turi mu bwiza. Ubwo turi mu bwiza kubera iki? Kubera yuko Yesu Kristo niwe mutwe, naho twebwe tukaba umubiri we. Ese urumva bitarimo logike, bidasobanutse? Niba rero Yesu Kristo ari mu bwiza, kandi akaba yarazamutse akazamukana natwe, tukaba twicaranye nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka, yewe turi no muri we, urumva ko n'ubundi turi mu bwiza. Ahangaha rero umwanzi akakumvisha uburyo twamaze gusohora muri bwa bwiza, ngo abamarayika bagirire amatsiko bakaburunguruka. Ariko se ubundi niba twarabusohoyemo, abamarayika babugirira amatsiko bate? Kandi ko umuntu agirira amatsiko ikintu kitaragaragara, niba ikintu cyaragaragaye, ubwo abo bamarayika baba bakitugirira amatsiko gute? Ubundi ubwo bwiza tuvuga ni ubwiza bugaragara cyangwa ni ubwiza butagaragara? Kuko ubwiza ntabwo buvugwa, nta nubwo umuntu ashobora kwibwira, si ukubwibwira, ahubwo ubwiza ububamo, ubwiza urabubona. Niba abantu barasohoye mu bwiza, ubwo ngubwo nta n'impamvu yo kugira ikindi biringira. Hose umuntu yakwiringira icyo yamaze kubona gute? Ubwo bwiza niba twarabusohoyemo, abamarayika babugirira amatsiko gute? Bararunguruka iki? Si uko ubwo bwiza butaraboneka? Nyamara nibwo duhamagarirwa. Ariko umwanzi kubera ko azi iryo banga, azi icyo Imana ishaka, azi ko icyo Imana ishaka ari ukugira ngo twinjizwe mu bwiza bw'abana b'Imana, umwanzi akagufungira ahantu, akakuburoka, akakumvisha yuko wamaze kubwinjiramo. None reka dukomeze ku murongo wa 13 kugira ngo twumve neza icyo umwanditsi we yari agendereye.
icyo yari agamije. Ese ni uguheza abantu muri icyo kintu cy'urujijo cyo kumvikanisha ko twamaze kwinjira mu bwiza, ubu turi mu ijuru mu buryo bw'umwuka, mbese ibintu byatunganye. Reka wumve icyo Petero avuga ku murongo wa 13 w'uru rwandiko rero rwa mbere mu gice cya mbere. Ntumva ko amaze kugaragaza yuko ubwo bwiza abamarayika ngo babufitiye amatsiko ndetse bakaburunguruka. Noneho ku murongo wa 13 ati nuko mukenyere mu mitima yanyu, mwirinde ibisindisha, mwiringire rwose impano y'ubuntu muzazanirwa ubwo Yesu Kristo azahishurwa. Ngo nuko mukenyere mu mitima yanyu, mwirinde ibisindisha, mwiringire rwose impano y'ubuntu muzazanirwa ubwo Yesu Kristo azahishurwa. Mube nk'abana bumvira, ntimwishushanye n'irari mwagiraga kera mukiri injiji. Ahubwo nk'uko uwabahamagaye ari uwera, abe ariko namwe mubabera mu ngeso zanyu zose. Urumva Petero we hano ntabwo asize abantu mu kintu cy'urujijo cyo kubumvisha ko bamaze kwinjira muri bwa bwiza, ahubwo hari icyo abahamagarira gukora, kugira ngo noneho ubwo Yesu Kristo azahishurwa, wa mugani wa Yohana niwe uvuga ati uko tuzamera ntikurerekanwa, ngo ariko icyo tuzi ni uko ubwo azahishurwa uko azaba asa natwe niko tuzasa. Kuvuga rero ngo twamaze kwinjira muri ubwo bwiza, mu yandi magambo ni nko kutubwira ngo nta mpamvu yo kwirirwa muvunika, nta kindi mugomba gushaka, ko Imana yabirangije se, ko yamaze no kubinjiza muri ubwo bwiza, uko Yesu ari namwe niko muri, ubu mwahindutse. Bakundwa, yaba hari uwanyumvaga uko mbyumva muri jye, ukuntu bisobanutse muri jye, yaba nabashaga kubisobanura nawe, cyangwa se ngafata ibyo bindimo nkabiguterekamo ukabyumva. Ariko ndasaba ubuntu bwa Data kugira ngo bumbashishe kubisobanura uko bikwiye, kandi umwuka wera ari we mwigisha mukuru abashe kubihishura mu mutima wa buri wese ubyumva. Bakundwa, twahamagariwe ubwiza, kandi ubwo bwiza tububonera mu ijambo ry'Imana, ariho muri Kristo, wa wundi wavuze ati nimuguma muri jye, ijambo ryanjye rikaguma muri mwe. Wagira ngo avuze ibintu bibiri, nyamara muri we niho mu ijambo. Ntushobora kuvuga ngo uri muri Yesu kandi utari mu ijambo rye. Yesu ati nunkunda uzitondera ijambo ryanjye. Nituba mu ijambo ry'Imana tuzaba turi muri Yesu, kandi nituba mu ijambo ry'Imana tuzaba turi mu bwiza bw'Imana rwose. Ariko kandi ntabwo dukwiriye guheza abantu ahantu ho kuba uzi ko hariho abantu basa n'abikirigita bagaseka muri iki cyitwa ubutumwa bwiza. Kumvisha abantu ko babaye ibitangaza, ubu ngubu ari abana bisumba byose. Ba Danieli ntabwo bari abana b'Imana, ba Aburahamu ntabwo bari abana b'Imana, ba Ndeyande, ba Yeremiya, ariko twebweho turi abana b'Imana, turi abana bisumba byose, turi abaragwa b'ijuru. Biraryoshye kubivuga we, biraryoshye kubivuga. Ariko se ubwo buzima bw'abana buri he? Ubwo buzima bw'abana uti none se ubuzima nitwe tubwiha, none se ko ari Imana yabikoze? Erega biroroshye kuvuga iby'Imana yakoze, ariko noneho kubaho ubwo bushake bw'Imana, kuba mu ijambo ry'Imana, kuba mu ijambo rya Kristo. Biroroshye kwitirirwa Kristo, ariko biragoye cyane kuba muri Kristo cyangwa kuba mu ijambo rye. Kubyitwa biroroshye rwose, kwitwa uwa Kristo ubu ngubu ni umunezero, ubu ni uburyohe.
ni ibintu bigezweho, kwitwa uwa Kristo. Ariko noneho kuba muri we sasa, aho ngaho niho avuga ati ugomba kubanza kwiyanga, ukiyambura kabisa, ukiyambura wowe, ukiyambura iyo kamere yawe, ukarekura ubuzima bwawe, ukava ku byo wibwiraga, ukareka imigambi yawe n'iki ukanyiha, ukanyiyegurira, akaba ari ukubera umugenga, ukubera umuyobozi, kakugenza uko nshaka. Ni ukwemera gutakaza ubuzima bwawe kugira ngo wakire ubugingo bwa Kristo. Ariko kandi umwanzi ntashaka ko icyo kintu cyumvikana, kuko icyo ngicyo abitwa ab'umwanzi ntibaravuga ngo yahishuriye icyitwa ubutumwa bwiza, abo yahaye ubutumwa bwe, rwose ibintu nk'ibyo byitwa idini. Ubu ngubu uruhare rw'umuntu rwavuyeho. Umwanzi arashaka kwerekana uruhare rw'Imana, kandi rwose uruhare rw'Imana ruragaragara, rurahari, rurasobanutse. Imana yarabikoze kubw'umugambi wayo, kubw'ubushake bwayo bwiza, kubw'urukundo yadukunze, bidaturutse ku mirimo yacu, bidaturutse ku bushake bwacu. Rwose Imana yaradukijije, yaduhaye Yesu Kristo kugira ngo atubere impongano y'ibyaha. Umukiranutsi yapfiriye abanyabyaha. Uwo ni umugambi w'Imana, ni umurimo w'Imana, yarabikoze. Ariko icyo umwanzi adashaka ko abantu bamenya ni icyo yabikoreye. Ese yarabikoze ngo noneho abantu bakomeze babeho nk'uko bari basanzwe babaho? Wapi? Petero ati mube nk'abana bumvira, ntimwishushanye n'irari mwagiraga kera mukiri injiji. Ubu ntabwo tukiri injiji, nyamara umwanzi we arashaka kudusiga mu bujiji, ariko kandi aturangariza mu bintu Imana yamaze gukora, noneho akatwirengagiza iby'Imana idusaba gukora. Imana yagewe sinzi, kuko niba hadasobanutse ahangaha, niba hadasobanutse, ni ukuvuga ngo urufatiro twubakiyeho rurapfuye, kandi urugendo rwacu ruragenda mu nzira y'ibizigu. Niko navuga. Ntabwo navuga yuko uyu nguyu utarasobanukirwa ibi ngibi arimbutse, cyangwa se ari mu nzira y'irimbukiro. Niba koko nta bundi buriganya buri mu mutima we, niba koko yarihannye, yarizeye Yesu Kristo nk'uko nyine yamubwiwe, kuko sinarenganya umuntu uko yigishijwe nyine, kuko uzi ko kwizera guheshwa no kumva, kandi kumva ukazabona n'ijambo rya Kristo. None niba warumvise amagambo y'umuntu, utarumvise ijambo rya Kristo, ni ukuvuga ngo uzizera ushingiye kuri bya bindi wumvise. Niba ari umuntu wakuyobeje rero, wakwigishije nabi, rwose Imana ntabwo izabiguhora niba umutima wawe uzira uburyarya. Kuko ikintu turwanya hano muri iri somo ni uburyarya, kandi indyarya ntabwo ikora ibyo itazi, indyarya ikora ibyizi. Rwose indyarya ikora ibyizi. Noneho ibyakunaniye wowe ugashaka kubicengeza mu bandi. Bakundwa, aha hantu sinzi niba sinzi ukuntu nahatangaho urugero rwatuma humvikana, ariko ndagerageza nshingiye wenda no ku magambo avugwa. Nubwo wenda umuntu yavugishwa n'ubujiji, atari undi mugambi muba afite mu mutima, ariko kandi turagerageza kwifashisha ayo magambo. Urabona nk'ijambo rivuga ngo turi abantu, turi abanyantege nke, mu byaha niyo mama yatubyariye, twaremanywe gukiranirwa. Donc ushobora kumva umubwirizabutumwa, uwitwa umwigisha cyangwa umuvugabutumwa wa none, abazwi ikibazo cyerekeranye n'ubwo buzima,
ubwo buzima bw'ibyaha cyangwa se itandukaniro ry'ubwo buzima bw'umudendezo w'abana b'Imana, umuntu akumva ko ibyo abwirwa cyangwa se ibyo yiringizwa cyangwa ibyo yizezwa, ibyo abwirwa umuntu akumva bidahamanya n'ubuzima bwe, bidahamanya n'ubuzima abayemo. Umuntu rwose ashobora kubyumva akavuga ati ni koko twarakijijwe, kandi bidaturutse kuri twe, bidaturutse ku mirimo yacu. Ariko se niba twarakijijwe, kubera iki nta mpinduka numva muri jyewe? Kubera iki mpora nisanga muri bya bindi n'ubundi nabayemo? Noneho uwitwa umuvugabutumwa cyangwa umwigisha nakwita w'indyarya, noneho akakumvisha yuko n'ubundi ntabwo Imana ikwemera kubera yuko ukiranuka cyangwa kubera ko ubayeho ubuzima bwiza. Ntabwo Imana ikubona. Imana wowe ntikubona. Imana izi abantu babiri gusa, izi Adamu ikamenya na Yesu Kristo. Rero niba warizeye Yesu nta kibazo, impinduka ibaho itabaho wowe nta kibazo, kuko Imana n'ubundi we ntabwo ikubona, ibona Yesu. Cyangwa se avuga ati buriya umuntu wese ni umunyantege nke, ibyo ngibyo ntibikagukange, tukiri muri uyu mubiri turi abanyantege nke. Mbese bigasa nk'aho ubwo buzima bwemewe, nta kibazo. Urumva uyu nguyu nibo Pawulo nyine yavugaga ngo bafite inkovu z'ibyaha mu mitima zimeze nk'iz'ubushye, kubera ko ubwe ni imbata y'ibyaha, ariko kandi aramamaza umudendezo. Wa mugani wa Pawulo ku Bakolosayi ati babasezeranya umudendezo nyamara ubwabo ari imbata z'ibiboze. Uwo rero utumva kubaho kwa Kristo mu buzima bwe, ariko akigisha ubwiza turimo n'ukuntu turi mu ijuru, ukuntu turi abera n'abaziranenge, n'iki yirengagije icyo umwuka mushinja mu mutima we, icyo n'ubwenge bwe ubwabwo n'umutima we wa kamere ubasha kumwemeza. Wandyarya we, wa mugani wa Yesu abwira abafarisayo n'abasadukayo, barabizi, bazi neza yuko muri bo hatarimo gukunda Imana, ariko kandi baravuga ijambo ry'Imana. None iri jambo ry'Imana urarivugira iki niba mu mutima wawe nta gukunda Imana kurimo? None se waba ukunda Imana, waba ukunda Imana kandi wumvira cyangwa se ukunda ijambo ry'Imana ukareka guhugurwa gute? Uko hari abantu baziba amatwi, hari abantu biziba amatwi badashaka kumva ikindi uretse cya kindi nyine bamaze gusingira, kandi rwose gisa n'ikibubakiye urufatiro rw'ubutumwa. None se umuntu aguhaye urugero rufatika no mu bwenge, ahubwo ati none se Kristo niwe mutwe kandi Kristo arera, none se umubiri we wananirwa kuba uwera gute? None uwo mubiri we utera uri hehe, ni uwuhe? Avuga ngo ni twebwe, none ngo ntituri itorero rye. None se niba tutarabera ubwo turi itorero rye gute? Ni koko simbyanze, Yesu Kristo ni uwera, Yesu Kristo ari mu bwiza, yarazamutse asubira mu bwiza bwe. None twebwe hano ku isi, twebwe hano ku isi turi mu bwiza cyangwa dutegereje kuzabona ubwiza bwa Kristo buhishurwa kugira ngo natwe duhindurwe duse nawe? Ibyo dufite nk'ibyiringiro none bitubwira iki? Biradusaba iki? Uretse iki ngiki Petero atubwira, ati nuko mukenyere mu mitima yanyu, mwirinde ibisindisha, mwiringire rwose impano y'ubuntu muzazanirwa ubwo Yesu Kristo azahishurwa. None iyi mpano y'ubuntu tuzazanirwa
niba byose byaratunganye, niba twarabihawe, niba twarageze mu bwiza, ibi bindi tuzazanirwa ni ibiki? Iyi mpano y'ubuntu tuzazanirwa ni iki? Ni iyihe ubwo Yesu Kristo azaza? Ati mube nk'abana bumvira, ntimwishushanye n'irari mwagiraga kera mukiri injiji, ahubwo nk'uko uwabahamagaye ari uwera, aba ariko namwe muba abera mu ngeso zanyu zose. Ni ukuvuga ngo twebwe turi hano ku isi kubwo kwizera Yesu Kristo, dufite ibyiringiro bizima, dufite ibyiringiro bizima yuko twahindutse abana b'Imana. Kandi niba turi abana, ubwo turi n'abaragwa. Ariko kandi muri uko kuba abana b'Imana, nanone hari icyo duhamagarirwa, hari ubuzima duhamagarirwa kubaho. Iki kintu kutacyumvisha abo wigisha kandi witwa umwigisha, rwose ni uguhemukira abantu, ni ukuyobya uburari. Kandi niba nanone udafite ubwo buzima, kuko kwigisha ibintu nanone nawe udahagazemo bitera ipfunwe. Ariko kandi niba ushobora kurya umutima amenyo ukitera ikinya, ukavuga uti ndabivuga tu nubwo nge ntabigenderamo, ariko nge ndabyigisha abandi, urumva uri indyarya. Uzitwa mwene data ariko kandi w'indyarya, kubera yuko ibyo uvuga ntabwo ari ibyo ukora. Kandi niba nanone bikunaniye, uramutse utabaye indyarya, wabyerura ukavuga uti bene data, yewe nubwo mvuga gutya ariko nge byarananiye. Icyo nzi cyo ni uko ari ijambo ry'Imana, ni ibyanditswe, niko byanditswe ko twapfanye nawe tukazukana nawe tukazamuranwa nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka. Ariko ngewe iyo ndebye nsanga nkiri wa wundi, ntabwo nigeze mpinduka, nta cyampindutseho uretse kumenya gusa nyine yuko byagenze gutyo. Urumva ni inkuru mbarirano, ntabwo ari ubuzima. Nyamara umwana w'Imana wahishuriwe neza umurimo w'Imana yakoze, kandi uwo murimo ukaba warasohoye mu buzima bwe. Avuga nka Pawulo, avuga ati munyigane, mugere ikirenge mu cyanjye nk'uko nanjye nkigera mu cya Kristo. Ibyo mwanyumvanye, ibyo mwambonanye,